Reka mbifuriza kugira weekend nziza shuti bakunzi bacu mu dukurikira atandukanye murere twizere ko mumeze neza cyane turi kuwa gatandatu w'icyumweru wa tariki 5 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2024 murasuzwa na tuyishime Jiliberi agezweho avuga muri ekipe ya Rayon Sports Eseron Sports bimeze bite sofa maginga yangaya muzaniye igipfunyika kiremereye cyane gikipinza makuru atandukanye ekipe ya Rayon Sports icyo usabwa no kureka nka kigupfundurira cyose kabisa nka kugezaho uko cyakabaye nta munota numwe ucitswe cyangwa se nana kimwe kigucitswe icyo usabwa ni iki no kwanza gukora subscribe ni warayikoze urumuntu utaramu utarayikora uterekaho kugira ngo nawe tujye tubana umunsi kundi makuru agiye atandukanye agezweho ekipe ya Rayon Sports ibonye ikiganiro ukora kuri like simply like nako kantu kameze nk'agatoki ukoraho inshuro imwe kabisa ukabura ki like inzi ikiganiro cyacu hanyuma warangiza kunyigurura ka tumaze kuganiraho ukaduhereza igitekerezo cyawe tuba tukemera kandi tugihaye ni kaze munyemerere duhere kuri Rwanda Derby kuri uyu wa gatandatu yateje impaka habaye byinshi bitandukanye abantu bateye comment zigiye zitandukanye havuzwe byinshi bitandukanye nyuma yuko ikipe ya APR yari maze kwandika urupapuro cyangwa se invitation yandikira Ferwafa isaba ko match bari bafatanye n'ikipe ya Rayon Sports tariki 19 z'ukwezi kwa 10 iyo match yasubikwa hakazakinwa ahubwo undi mukino bazaba bakina n'ikipe ya Gasogi United kabisa abantu benshi bakoze reactions zitandukanye bavuze ibintu byinshi bitandukanye baravuga se ikipe ya APR yaba yatinye ese APR kwa gukina na Rayon Sports ikemera gukina n'ikipe ya Gasogi byo bishatse kuvuga iki niba wanze gukina anga gukina totari niba wemeye gukina ukine totari totari kabisa abanyarwanda benshi batandukanye bavuze ngo tariki 19 tuzaba twibereye Tanzania tureba kariya kodabi hagati ikipe ya Simba Sport Club n'ikipe ya Young Africa ati byo mu Rwanda bimaze kutuyobera bimaze kuba mayobera imaze kuba amadidane bimaze kuba gatogo bimaze kuba ebwani sinzi uko nabisobanura umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sports yitwa Ngabo Robert we yagize ati ese APR izajya yipangira umunsi iri bukine Ferwafa mwebwe mu maziki bimeze bite Rayon Sports igize ikivuga kuri ibi bintu hanyuma bodi ya Rwanda Premier League ihita yidekarara nayo iravuga ngo Rwanda Premier League iramenyesha abakozi b'umupira w'amaguru ko n'abanyarwanda muri rusange ko yakiriye ubusabe bwa PFC isaba ko mu gupanga imikino y'ibirarane iyi kipe ifite hakwitsabwa ku minsi byari gukinwa uko bikurikirana hagendewe ku ngengabihe ya shampiyona sezo ya 2024-2025 Rwanda Premier League ntirafata icyemezo kuri ubu busabe icyemezo kizafatwa muzagitangarizwa mu gihe gikwiriye muri uvuga ngo iri tangazo rikimara gusohoka aka kandi ko iki kiganiro rimaze amasaha 3 asohotse murumva nuvuga ngo ibyari byahereye mu gitondo bivugwa ukamanuka ukagera ku isaha hafi y'isaha 10 gutyo yes y'isaha 10 ko match yasubitswe barabivuguruje match ya Rayon Sports na APR ntabwo yari yasubikwa match ya Rayon Sports na ikipe APR ntabwo yari yasubikwa tugendeye ku itangazo rya Rwanda Premier League APR yanditse isaba ariko ntabwo yari yasubizwa gusa abantu barimo ndani cyangwa se aba hafi cyane bakurikirana iby'umupira wacu bakavuga ko nubwo rwose basohoye iyi statement ariko n'ubundi ari hahandi match itaraza gukina n'ubundi iraza kubikirarana ariko ubwo baburagwira pe nuko rimwe na rimwe tuvuga ibigoramye imihoro ikarakara cyangwa se twagira ibyo tuvuga bakavuga ngo ibi ntimuba mubivuze ngo mwakavuze ibi ariko rwose ubwo baburagwira sinzi ukuntu wasobanura ko ikipe ihabwa amafaranga menshi pe ikagura abakinnyi bakomeye ikazana abatoza bakomeye bahenze
ikaba ifite abapampe benshi yigarurira itangazamakuru ryo mu Rwanda bose rabafite ihemba amazina turayazi. Ikaba igiye guhura n'ikipe ya Lyon Sport imaze iminsi iri mu bibazo kuva shampiyona yatangira. Lyon Sport igenda ihura n'ibizazane ikaswa yegekwa mu ishyirwa ahantu habi kuva shampiyona yatangira. Nawe mubirebe kuva shampiyona yatangira Lyon Sport igenda ibyigwagirwa. Ekipe igize ubwoba gukina n'ikipe ya Lyon Sport imeze nabi, urumva, idafite perezida, idafite komite, idafite, ariko bayireba babicara bayireba bakabona ikureba nyine yakomeretse. Hatari hatari bareba Lyon Sport aho yicaye hirya hariya yicaye ituje ifite kakiri digende nyiza mu menyo yihaganyura ikipe ya Rutsiro n'ikipe ya Gasogi imaze iminsi iriye igende nyuza kakiri da mu menyo yihaganyura izo kipe zombi. Aperi yayireba ikagiramo ubwo bikavuga ati matcha ni muyisubike, matcha ni muyisubike. Noneho niba atari ubwoba ngaho mumbwire wanze gukina na Lyon Sport wemeye gukina na Soji na Gasogi. Match zose si match, imikino si imikino. Ese ubundi ko muri ushobora kwirukana bavuga ngo umuntu ngo yirukana ngungu ni gufa akaza uri mirabungure hari ubundi yaperi muze kujya muri pepa zanyu muri dokima zanyu murebe ngo ni ryari mweruka gutsinda ikipe ya Gasogi. Iyo Gasogi yo mugira ngo izaborohera Kenesi nubwo wenda imikino idasa, reka tuvuge ko matches idasa, ariko niba APR inaniwe gutsinda Rutsiro ikaza igatsinda Gasogi nawe uraza kuba ugaragaye, turaza kuba tukubonye, turaza kuba tubonye urwego rwawe, uraza kuba utweretse urwego rwawe, turaza kongera tukwicaze wige gutegura, wige gutegura matches zikomeye. Match ya mbere ikomeye yari Lyon Sport warayipizwe, warayikubiswe vibaya sana. Icyo washakaga zari ifaranga na contribution kuri match. Match ya APR reka ndebe, reka ndaza kureba menye ngo ninde uraza kwa yakiriye. Niba ari APR iraza kwa yakwakiriye ikwakire, ndabizi ra match n'abafana benshi bazaba bahari. I promise, ndabibasezeranije muzikaze namwe muyereke ko iyi shampiyona atari yo kuza ngo abantu bagira agatobero. Lyon Sport rero icyemezo yafashe dore niki yavuze ngo twebwe mu rwego rwo kwirinda kwangirika mu mutwe cyangwa se mu rwego rwo kwirinda kuva mu murongo ibintu turirinda kubitekerezaho, turaguma mu murongo wa shampiyona, turakomeza dutegura imikino yacu nk'uko bisanzwe. Uwo Ferwafa igennye ko dukina tuwukine, uwo igennye ko tudakina tuwihorere. Mu rwego rw'iki? Rwo gukunda amahoro, rwego rwo gukunda amahoro. Uyu munsi nubwo bari kutubwira ko Ferwafa cyangwa se Rwanda Premier League batari bafata icyemezo, nta cyemezo bari bwafate, ariko biracya bishyira ko n'umuntu icyo barafata ari uko match itazakina. Abamwe ngo ubwo abo ni abafana ba APR ngo bari gushaka kwicisha Lyon Sport ngo inzara ngibanze ngigira inzara ngo kuko ngira match ngo yarayibariye amafaranga. Dear come on, Lyon Sport si bari uko yakinye na APR gusa? None se muri championnat Lyon Sport ikina na APR gusa? Niba Lyon Sport ishobora gukina na APR inshuro ebyiri muri championnat ikagura abakinnyi igahemba ikishyura abakozi, ayo mafaranga yose aba yavuye kuri deribi ku buryo muvuga ngo murashaka ngo match ngiratere gupine ngo Lyon Sport ngo yicishwe inzara ngo amafaranga nibyo yarayabariye. Ariko se reka turebe ubwo match itagiye gukinwa Lyon Sport ntabwo izongera gukinira hitivaho birahita birangira. Oya oya, izo ni mambo z'ubwoba, ntimutuyobye. Ubwo nubwo bakure APR dore nigeze kwicara nganda babwira ngo rero ikibazo cy'abanyamahanga tuzakimenya ari uko ikipe ya APR FC maze gukira n'ikipe ya Azamu
yo muri Tanzania nisezerera azamu abanyamahanga bazongererwa azamu ni isezerera abanyamahanga bashora no kugabanywa abifuzwa bakava kuri batano kabajya no kuri babiri kuko bizaba bimaze kugaragara ko yahiye bagezaho ntibizera neza abakinnyi bafite baravuga ngo reka tube dukizeho batandatu hanyuma abandi bangahe bazajye baza mu kibuga basimbuye iyo yose ni imyanzuro yagifatwa epi yarabigizemo uruhare ibi bintu turabivuga abantu hirya no hino ntibabyumve kimwe ariko tuba dufite zandani bro tuba dufite amakuru hirya no hino wenda uyu munsi board ya Premier League ishobora kukubwira ngo nta mwanzuro bari uri bwafatwe wari wafatwa kuri iki cyifuzo ariko nimuhamagarwa na telefoni iturutse mu biro runaka ikababwira ngo twebwe APR ntabwo turi tayari gukina na Rayon Sports Rwanda Premier League hari icyo mwarenzaho ninde wabashyizaho mwe muri Rwanda Premier League hari icyo murarenzaho cyangwa murabiha umugisha uyu munsi wa none Rayon Sports yagurutse ikavuga ngo natwe ntabwo dushaka gukina derby yagurutse ikavuga ati natwe igihe indi tariki muzayishyiraho natwe ntabwo tuzayikina utekereza ko Rayon Sports idashobora kurya mpaga yakumvuga se Rayon Sports ni insina ngufi ni ikipe nyine bakorera ibyo bashatse erega ni ukuvuga ngo n'abari kuvuga ngo yari yatagetinze amafaranga kuri iyi match ya APR iramaze kuko ni imwe muri match nyine bemerewe kwakira ni imwe muri match zabo yagombaga kwakira kuri Jurune ya gatatu tugeze kuri Jurune ya gatanu ahitihanganye nihe iyo kipe ngo ari ni mu mikino nyafurika what's overcome niki cyavuyemo ivuga ngo irakina imikino nyafurika gusa ngo ntirakina shampiyona irasezerewe n'ubundi ntago ishaka gukina kubera iki kuki uyu mupira barawubishya pe niyo mpamvu Rayon Sports nge nzayifana ebwani kuva uyu munsi kugeza igihe ntazi niyo mpamvu Rayon Sports ari ikipe y'igikundiro ikundwa na benshi ntago wayumva ibi bintu by'ubwoba sisiteme y'ubwoba yo gutinya babajije umbore ngo baravuga ngo ese macije umwe mwe muri tayari gukina ariko atuma umukinnyi abereye wo gukina ese umukinnyi muramubikira iki Premier League bari gutera matches zingahe muri international break Premier League cyangwa champions ziburaye ntibakinye juru n'eshatu cyangwa enye harimo na za champions league hagati ntibagiye gusubira mu makipe yabo y'ibihugu ikipe iri ikiri imikino mike ni hafi imikino itanu none twebwe turi aho ngaho ngo sinzi twasezerewe muri CAF Champions League abakinnyi umukino umwe wa Rutsiro barangayije abonye ko ari amapaswari yigendera bahisemo gupostponinga match niwe muri kuvuga ngo muri kutwicisha inzara nibyo ni match yacu tuyifitiyeho uburenganzira rega kandi nitwe tuzayakira bwa mbere wabona Rayon Sports ifite ubwoba bwo kwakira match wabona match Rayon Sports yatinye iri gukwepa ahangaha mugaragaje urwego cyakoze urwego rwanyu tuba turubonye ahangaha niyo uyu munsi bodi yakwisubira ikavuga ngo match izakina ariko urwego rwanyu tuba turubonye match se zikomeza zisubikwe zizakina ryari ngayo nguko rero Rayon Sports yo yavuze ngo nabibabwiye igihe cyose match izashyirirwa we are ready even more than ready turiteguye no kurenza uko babitekereza kuza twe tugatera match turatera match tutitaye uko bimeze byo bivuga ngo bari kutwicisha inzara ngo ni iki niba hamwe kandi n'igihe tuzahurira tuzaba ntago tuzacana waka ibi ngibi nagiye nkomeza kubibabwira abantu mudukurikirana nababwira ngo ntimuterwe ubwoba n'ibirumbaraye abantu bakaza ngo wangwa ngo ikipe ngira komeye kipe ikomeye itinya match ubu ngubu rero bitarenze ku wa mbere w'icyumweru
Kwisayisayine. Uyu munsi turi kuwa gatandatu. Ejo ni ku cyumweru. Bitarenze kuwa kane. Kwisayisayine. Muri Rwanda Premier League. Hazaturukamo itangazo. Ryemeza. Ryeruye. Niba match ya Rayon Sport na APR izakinwa cyangwa itazakinwa. Nibwo itangazo riraza gusohoka. Itangazo. Uyu munsi none byari byamaze kuba official, ariko burya abantu babigize officially Ferwafa yo itari deklarara. Yari itari deklarara cyangwa se Rwanda Premier League yari itari deklarara ngo yerekane ahiri. Ariko nyuma yuko ibonye ko bayirasheho imyambi myinshi bayirasheho ubwoba n'iki. Ariko n'ubundi ngiye navuga ngo niba byifujwe rwose ko turabizi ki shampiyona uyikontrola n'umwe, dore umupira wacu n'ahangaha, aha niho waguye, niho waguye. Rayon Sport ibyo ntacyo biyibwiye, irakomeza gukora ibishoboka byose bibaho kugira ngo ibone amafaranga, kuko byo ntitwirengagize ko ikeneye n'amafaranga. Rayon Sport ikeneye amafaranga. Niyo mpamvu match ejo na Mukura. Yesho ya Mukura na Rayon Sport. Nge nasaba abafana babwira ngo mureke dukoze isoni satani. Ira match ibiciro bayishyizeho ni 3500 aho ni hamwe hasanzwe. Ahakurikiyeho nangaye ni 10 nangaye ntabwo nibuka neza. Ariko tuguza amatike ikipe ya kiminsi yakwicuma. Kuko uyu munsi wa none nitwumvenga imena zaraje tugire ngo byose byarakemutse. Oya. Ikipe n'ubundi style ikeneye amafaranga. Kuko barakora ariko natwe dukore. Bakore natwe dukore. Ikipe yacu ikomeze ihembe, abakinnyi bakomeze babe mu mwanya. Ekipi ikomeze ihembere ku gihe, amaprime akomeze atangwe, ku buryo igihe cyose tuzahurira n'iyi ekipi ifite ubwoba n'iyi bwoba, bwoba FC. Twite bwoba FC. Bwoba FC. Ku buryo igihe tuzahurira nayo cyose, tuzamanuka E1, ducambuwa, twiruka. Kwiruka duhutaza nta bintu by'imiyaga. Ubwo rero 10 n'umwe ashobora kwanza ba ku munsi w'ejo. Reka nawe mpite nkubita mbangura, kuko ku munsi w'ejo nitabiriye imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport. Reka mpite mbabwira 11. Ejo baraza ko ari muri 11 n'undi barakina n'ikipe ya MVC Mukura Victory Sport. Ni match ya gishuti, match amical kuri KPS Kigali Pele saa 9. Wabona utaruzi ko Rayon Sport ifite match irayifite ejo saa 9 kabisa. Mwizamu nta gihindutse, Kadime Ndiaye araza kuba ririmo. Mu mutima wa defense bamwita Omar Nyinge araza kuhagararanye n'uwitwa Yusu Diagne. Baraza kuba bahagararanye neza cyane mu mutima wa defense. Iyi kipe ndi kukubwira nihinduka, izahindukaho gake gashoboka nk'abakinnyi babiri cyangwa umwe. Uruhande rumwe Serumogo ari Omar, urundi Ganijuru Eli, hagati mu kibuga Kanamugire Roger. Dushobora kuzabona kandi uyitwa Mugisha François Master abanza hafa aho ngaho. Ubwo nawe azaba ari hafa aho ngaho, ariko ntago azabanzamo, gusa ejo rwose ashobora kongera gukoreshwa. Hagati mu kibuga ahubwo Kanamugire Roger azaba ari kumwe n'uwitwa Richard.
imbere yabo hari Adama Bagayogo. Rumva uruhande rumwe Ishimwe Fisto, urundi ruhande Junior Prince Elenga Kanga, Rutaizamu Folinganye. Niyo kipe ejo izabanza ikina n'ikipe ya Mukura. Ubwo birumvikana ko abasimbura barahari, yitwa Azizi Basane Kulanya, nanyinsaza bari ku gatebe k'abasimbura, yitwa Cha Lesibale ni Rutayizamu, nanyinsaza bari ku gatebe k'abasimbura. Ubwo ni bamwe bakinnyi basanzwe babanzamo, yitwa Ndikuriyo Pasia ni umunyezamu, azaba ari ku gatebe. Yitwa Kabange, azaba ari ku gatebe. Bamwita kandi Akimu Bugingo, azaba ari ku ntebe y'abasimbura. Abo bose ni abakinnyi batandukanye, harimo abitwa bayize abapeti bakiri bato, harimo abitwa ba Serie, harimo abapeti bakiri bato bazaba ari ku ntebe hariya, bashobora kuzabona umwanya wo gukina n'ubundi bitewe n'uko ekipe ya Rayon Sports ejo izaba iri kwenda yitwara kuri game, izaba iri kwitwara ku mukino. Match iri ku isaha y'isaa 9. Kugura itike ushobora kubura aho ngaho, nta tike uragura, reka nkuyobore. Kanda akanyenyeri 7 2 urwego, kurikiza amabwiriza, ugura itike tujye gushyigikira ikipe yacu ya Rayon Sports, tuyibe hafi, tuyihe amafaranga, abadutega iminsi ntizadufata. Umugani wa wa muhanzi ngo bavuma rimwe yigakuba kabiri ikaguha umugisha. Natwe tubikore gutyo, badutega iminsi koko, niba ari no kwanga ko tugira icyo tubona kugira ngo turindimuke. Icyo nabasabye bareyo, dore ni iki, ni ugushyira hamwe, mureke dushyire hamwe, mureke dushyire hamwe. Hanyuma rero ibijyanye ni n'amatora muri Rayon Sports, ibijyanye n'inama zikorwa biziri gukorwa, ibijyanye na assemble iri gutegurwa, mureke tuzabigaruka ku munsi w'ejo ku cyumweru, mu bikorwa bitandukanye bizakorwa muri Rayon Sports mu cyumweru tuzajya tuzakurikiraho. Ejo mva kuri match, nzaza nzanye ubwino, nzaza nzanye habari, nzaza mfite amakuru menshi y'ibikorwa bizakorwa muri ekipe ya Rayon Sports. Don't miss, ntuzacikwe, ndakuraritse. Impamvu nanze kubigarukaho none ni uko hari habari nkiri gukurikirana, nkiri gutohoza cyane cyane kuva ku mpande zombi. Special team breaking news, special team nubwo yitwa Munyakazi Sadate yatangaje ko ngatifuza kugaruka muri ekipe ya Rayon Sports, ariko niwe muntu uraza kuba ari ku mutwe wa special team. Special team niwe mukandida wayo kuyobora ekipe ya Rayon Sports. Twababwiye ko muri Imena uwo bari bemeje yari Muvunyi, ku ruhembe rwa special team yitwa Munyakazi Sadate. Ibi ndacyabikurikirana, hari dokima iri gukonekitinga, hari habari iri kubaza, hari amakuru nkiri kubaza abasaza, turacyari gusogomba amasenge, icyo bita gusogomba amasenge, bagenda batubwira baduha ubwino uko bimeze kugira ngo ejo tuzaze tuyive imuzi n'imuzingo, cyane cyane ibikorwa bizakorwa muri kiriya cyumweru bifite aho bihuriye n'amatora. Iminsi yagiye, uyu munsi turi tariki 5, ejo azaba ari 6, ku wa mbere azaba ari tariki 7. Nyuma ko icyo cyumweru kizashyira tugeze hafi muri tariki 10 gutyo. Ubwo rero ibikorwa bitandukanye, mureke ejo tuvuye kuri match tuzababwire uko bizaba biteye. Hanyuma yo ni Rayon Sports y'abagabo, ubwo turakomeza gutegereza rwose, nta kindi twakora twebwe
turayoborwa tukayoboka nta kindi twakora. Rayon Sports ni ikipe y'amahoro, ni ikipe y'igikundiro, ni ikipe y'Imana. Ntabwo duteza umwiryane, ntabwo duteza akajagari. Icyo bakoze turacyumva, niyo mpamvu Imana izahora ku ruhande rwayo. Ubwo ibindi byose tuzabimenya mu makuru yacu ari imbere. Iyo ni Rayon Sports y'abagabo. Iy'abagore imaze gukora agashya, bakita agashya. Iy'abagore imaze gukora agashya. Uyu munsi yari ifite umukino wa shampiyona Rwanda Women First Division League Ferwafa Day 1. Cyangwa se umunsi wayo wa mbere. Rayon Sports ku kibuga cya Nzove yari yakiriye ikipe yitwa SC Mutunda Women Football Club. Izi ni ikipe z'abagore. Rayon Sports ni ikipe yatwaye ibikombe bibiri biheruka domaine zose, shampiyona, Peace Cup, Super Coupe, kandi ihabya ihaga. Ariko nshaka ko imbaraga y'ikipe y'abagore ifite nayo bashiki bacu batawemye kugaragaza ko ngo ngandi makipe ngabanga ndi makipe babafite ishyari. Ariko ishyari se ishyari umunyeshyari burya nta kintu yagutwara. Ishyari akugirira ishyari, akibutsa Imana ikigomba kugukorera. Ishyari ntimugatinye ishyari. Ifashe ikipe ya SC Mutunda irasa ibitego 15. 15 kabisa. Ni match yayo ya mbere. Nubwo ngo ibitego Rayon Sports itsinze ufashe amakipe yose yo mu Rwanda amaze gukina imikino 15 subirimo 10. Ibi ni ibitego byinshi cyane. Uwitwa Gigi yatsinze 2. Uwitwa Joaquim Ogera niwe kapiteni yatsinze 2. Uwitwa Emerance yatsinze 3. Uwitwa Kaboy yatsinze 6. Bimaze kuba bingahe? 6, 9, 10, 2, 14. Hanyuma uwitwa Rukia Bizimana aratsinda. Reka turebe, reka mbabwire uko byagiye bikurikirana, nibyo byiza. Mbabwire abatsinze bose. Uwitwa Rukia Bizimana aratsinze, Kaboya aratsinda, Emerance aratsinda, Ogera aratsinda, Marisha Vinda aratsinda, ngayo nguko. Uko niko batsinze. Uwatsinzemo byinshi yitwa Kaboya, yatsinzemo 6. Babwira ikipe ya SC Mutunda barabwira ngo hari urwego utarageraho. Rayon Sports Women Football Club cyakoze yo mana. Fidel yari yarayubatse, dore yanayikundaga kubi. Yabaga ari hafi yayo umunota ku wundi. Yarayubatse arayidanangira. Fidel y'abagore warayubatse pa. Irakubita umuhisi n'umugenzi. Ubwo rero nibyo twaba tuvuze. Ikindi mwamenya nuko mu bakinnyi ku ikubitiro basezerewe muri ekipe y'Igihugu Amavubi nta mukinnyi wa Rayon Sports urimo. Abasezerewe harimo Iradukunda Simeo, harimo Ngabonziza Pacifique ba Police FC, na Nkundimana Fabio wa Marine. Nari nzi ko yitwa Nkundimana. Yes, ni Nkundimana Fabio wa Marine. Aba basezerewe mu mwiherero w'Amavubi bitegura gukina na Bene imikino 2. Nubwo ko uwitwa Nsabimana Aimable murabizi ko yasohotse mu mwiherero w'Amavubi bitewe n'uko cya kibazo cy'imvune yagiriye mu karere ka Rubavu kuri match ya Rutsairo cyarakomeje, ntabwo cyahise kirangira. Yageze muri ekipe nasiyonali bamukoze babona ntibiri gukunda, biba ngombwa ko bamubwira ngo butashye ugende ubanze witabweho n'umuganga Claude w'ikipe ya Rayon Sports. Ubu ari kumwitaho maintenance, ibintu bimeze neza cyane, bari kugenda bamukurikirana. Ubwo twizere ko nawe igihe shampiyona izaba yagarutse azaba ari kugenda amera neza cyane. Hanyuma rero reka ne kwatwara igihe kirenze iki ngiki minota ibihagije tuganira kuri ekipe ya Rayon Sports. Gusa icyo nababwira cyo ni uko ku munsi w'ejo Rayon Sports irakina match, tuzaba duhari kugira ngo ibyavuye mu mukino byose icyo bita matokeo. Matokeo murabizi ko tubikora neza cyane,
tubasarira ibihe by'ingenzi uko byagenze tukaba kubitira imibare ahangaha na rize zose kuri match ibyo byose n'ahandi bisanga uretse ahangaha ubwo nababwira ngo komeza mukore subscribe niba mutarayikora rwose nyabureka nimudufashe muterekeho like na share comment aba ari ingenzi none tuyishime Gilbert reka nkomeze kubifuriza kugira weekend nziza inoze irimi ibyiza byose murye mu pangirwa na nyagasani ciao ciao nawo mu bindi biganiro.